Icyantunguye ni inama zabaga, bamwe bagakora izabo, ariko bagakora inama imwe bakumva barahuje, ikarangira batashye, yarangira akajya kuba akanama kamwe n'akandi akanama, kugeza Burya se? Kugeza la veille, buri buke amatora aba, Habaye indi nama. Barahuye mu Habaga nama. inama ibahuje bose. Yego. Barahuye. Bataha. Buri buke amatora ari bube, barahuye. Buri muntu Baraganira pe, nka bya bindi by'agahima ndyarya na bwa bunyenduga. Ariko bisobanura abantu babyumva neza. Baraganiriye. Guhura. Barahuje. Bagiraga inama kwa Fredi, ni urugero, bose hamwe. Bose. Bose. Bose bahari, uruhande rwa Sadate. Batandukana, buri Banahoberana. tsinda rikajya ukwaryo. Banaseka. Ubwo uruhande rwa Muvunyi rugakora, ukwabo, rukajya gukora mu inama nama yabo, zayo. Baranatebya bari Sadate abagabo. nawe akajya gukora indi. Bari abagabo, bagira Ubwo na n'ikinyarwanda Sadate kiryoshye, ajyaga bari kuganira, wagira ngo ni imisango y'ubukwe. Baranaga iyo usize mwarigeze ahantu bari bano basaza bose nabo Cyangwa njye nabyumvise neza? Biryoshye pe. Uko nabyumvise, buri tsinda ryakoraga indi nama nyuma. Ni buri tsinda cyangwa n'itsinda rimwe? Oya, bundi hari uko babikoraga yose rusange. Nyuma y'iyo rusange rero. Nyuma rero sinzi niba n'irya Sadate ryarakoraga. Ariko irya Muvunyi iyo ryarakoraga. Iryo wizeye. Iryo ni ryo wizeye. Kuko Muvunyi nabwo, Muvunyi sinakubwiye ko Muvunyi ari umuhanga? Muvunyi afite ubwenge uko ubona kuriya, yagabanya n'abandi bantu 10 nabo bakaba abanyabwenge. Kugira ngo ubyumve neza, abubahaye bakafata Mwanga ubwenge bwaramusagutse rero. bakamusaranganya abantu 10. Ariko si ubwo n'ubwenge? Ibyo mbyumva ari ubwenge. Sinzi. Kuko Nabyita ikibi. hari icyo bita Ahubwo jye naramwemeye cyane. Yewe. Buriya uzagwe mu mutego rimwe, ariko kabiri uba warangaye. Bakora inama rero, buri buke amatora aba, baricaye rwose, bose bari kumwe, baraganiriye, banakora proposal ya komite, baravuga bati: "Bigenze gutya, amatora Uyu akaba tuzaba perezida, twize." uyu akaba visi perezida. Ati: "Muvunyi Paul ukaba perezida wa board wakuru," babitaga ngo ni organe suprême, noneho Ngarambe Charles akakubera vice, Rwagaconda akakubera secrétaire. Burya atabahoze bari abaperezida, bose baba ari abajyanama. Barabyumvikanaho, bajya kuri executive, nabo baraporopoza. Ariko Amatora yari ataraba, ariko baporopoza hari kandi nkubwira ngo ni inama rusange yabo. Iyi ngiyi yakurikiye n'andi manama abiri ndi bukubwire. Ese buriya bagiye gutora, Sadati yaramenye ko atakwiyamamaza kuba perezida? Ya. Oya. Sadati imenya yari abizi. Oya, ntabwo yari abizi. Kuko bamaze kuvuga, kwemerana ko cyane yari abizi, bajya gutora. Ko atavuga Bari se. babivuganyeho na Muvunyi ko atari we perezida w'ikipe, ubwo yaba board. Nta muntu bidutaho. Muvunyi ni umuntu wo kubahwa, na hano nigeze mbivuga buri gihe. Ntabwo nicyo kintu bura nangiyeho, ntabwo ari ukumwaka muteri, ko ni nkayo nzigo yonyine mfite kuri retired, kuba yaratutse Muvunyi. Ntabwo nabibabwiye hano? Ntibere ku Kicukiro kuri Tom Transfer, bagiye gusinyira bwa bumodoka bwabo bubiri bari babahaye. Ntabwo nyasubira muri ko yarahemutse cyane kubigendera n'iyo bisi niyo Yapenze byaturutse. Muvunyi. Cyane. Cyane. Kuri iyo Nicyo bisi kintu cyanakereye inzigo, kubera ko ubwenge bwa Muvunyi, Yaravuze buriya ati, Muvunyi na umuntu Sadate wasinye bambe na amasezerano, ndibaza niba yari afite ubwenge. Ayo ya bisi. Noneho Muvunyi kara muri ako kantu karamukocora muri bwa bwenge bwe, yakoze inama enye na retired, amubeshya ko bari kumwe ariko batari kumwe, abyira ibyo amwizeza ariko bigaragaza ko badahari. Kubera iki? Gusa nanjye komeze, nanjye wambwize gutyo byagora kugira ngo nkubabarire ntabeshye, ariko nkanjye Ariko muri ntandukanye na siporo Muvunyi. hari bigomba gukemuka, hari ibintu by'imitagiro. Ya, noneho bashyiraho komite executive, ubwo no kuyiporopoza abatora, ko abatora mu by'ukuri baba ari abantu bari manipulable, niba ko twavuga biba bishoboka. Bati: "Tadeyo twarebye yanagiye ahantu bamuvivuye, byagaragaye ko nta miziro, niwe tuzashyiraho nka perezida." Babyumvikanaho bose. Sadate ahari? Cyane bahari. Ni ukuvuga ngo perezida yari azwi mbere. Akaba Muhire Jean Paul, niwe wari hageze kwa kusaranganya, ariko navuga mu Uwo kwa bahoze ari Sadate. abasadate n'abamufunyi, reka mbyite gutya. Muhire Jean Paul akaba vice, Rugema Marie Jose simuzi ngo akaba secrétaire, Rukundo Patrick akatubera trésorier, Muhirwa Fredy akaba mobilisation. Bubaka n'undi rwego rwa board ya Rayon Sport Company y'ubucuruzi. Baravuga ati: "Uru rwego rwajyamo Munyakazi Sadate rw'ubucuruzi, akarubera chairman, ariko akagira aba directors muri board aribo Ngoga Roger Aimable na Nisengwe Marie Chantal, uriya mushiki wa Trump w'i Musanze, na Gacinya Sanse Deni, na niwo bita Ntihanabayo Samuel, ariwe Kazungu wa Nguvu Gini, ariyo mpamvu mwamubonyemo Aturutse ku ruhande rwe. N'uwitwa Muhirwa Prosperi na Sadate. Dogiteri Noruberi wo muri Gikundiro. Bashyiraho na nkemurampaka ya Maître Zitoni Pierre Claver, wakungizwa na Maître Nubumwe Jean Bosco, ndetse na Kelly Abraham. Bashyiraho na Ngenzuzi ya Inyasi Yavugiyaremye yayiyobora, Niyitegeke Jide Kerema akaba vice, Ndahiro Olivier akaba amwungiriye ari uwa gatatu. Ubwo sinzi icyo ubwo yaba ari nk'umukomiseri waho. Komisiyo ya mobilisation bakayiha Fredi na Furaha. Urumva byari équilibre. Furaha ni umusadati umwe, Undi ni asa nk'aho ari Umuvunyi. vice perezida wa retired, undi Ni uwa Fredi Muvunyi. we ni nk'umuhungu wa Muvunyi. Komisiyo y'imishinga ikajyamo Gakwaya Olivier na Aimable Sibomana na Thierry Mbarubukeye, ariko hakazana komisiyo y'umushinga wihariye, investment project, bakayiha Mushimire Jean Claude Uteye wari ubwoba. wihuriye n'ibibazo. Wayitangije. Bari basize abantu bari bamuharabitse. Nabonye yaragiye no muri RIB, yaje mu nama atanayirimo. Mushimire. Byakomeye. Mushimire. Ubwo se Umukobwa wari bamwitendetseho ariko Wabikoze, amubeshyera. nabonye yandika asaba imbabazi. Ariko baramureze, yaramureze muri RIB. Yahise yatanga ikirego. Yamugize ate? Bivugwa ko bihuye n'uyu mushinga, ntawamenya, tuzakurikira. Byari ibibazo. Document zose ziri mu maboko yawe. Kayisire Jacques. Umukobwa yagize ate? Kayisire. None se uko bisimbuka ni mu bisobanuro abantu babyumva. Uwo mukobwa. Ni umukobwa yakoze iki? Ubwo ashobora kuba yaramubeshyeye ko Yamubeshye ko amufashe se? ku ngufu, yego. Bijya gusiganisha muri context ya Happiness. Yamusabye se? Ariko si byo, kwari uko kuko yaramureze mu Ni mbere y'uko amatora aba. Ni muri ubwo Kugira ngo adatorwa. Harimo ibintu byinshi tutajya tuvuga, duca hejuru mu Oya. rwego rwo kuta Nicyo icyo abaza. Ariko ibyo bintu byabaye ejo reje. Karenzi, ibyo bintu ni ibiki ibyo? Uwo mukobwa wanditse kuri Twitter. Byabaye ejo se, kuri kanigenda Twitter. Yanditse ngo iki uwo mukobwa? Yabisibye ejo. Ntagisimbuka Ahubwo. kuri Twitter. Yavuze ngo iki se? Yabikoze uwo mukobwa wanditse kuri Yaje mu Twitter. matora ahuzagurika. Oya, ntaho Icyo byari kibazo yari agifite. bihuriye, ntaho byari bihuriye. Yanditse ngo iki se? Reji, Abantu uwo babisobanukirwa. mukobwa witwa Bucura bwa Kamanzi yanditse kuri Twitter. Kakana. Gusiba ejo nijoro. Karabaye. Amatora yabaye kuwa Ku cyumweru. Iryo zina Cyumweru. Iryo zina ko rizwi cyane kuri Twitter. Yes. Ni umuntu ubyina. Arangiye, barangiye. Oya, usibye ko ari birimo wenda tutabigira, Dr. tuzamenya Dash. réalité yabyo. Yavuze nyuma y'icyari kibiri inyuma. Bakaba komisiyo rero y'umushinga wihariye ya Mushimire na Kayisire Jacques. Banemeranwa ko komisiyo ya communication yari kujyamo Umugabo Justin na Kayiranga Marite, simuzi. Ariko iyo ni komite ya Sadati. Oya, ni Ya, komite ni yose. komite bari bumvikanyeho Impapuro bose. rega zirahari, ari kuzisoma. Cyane. Afite impapuro hano zose. Nyuma Buri kintu cyose kiri hano. Nyuma bajya barataha bamwe, ariko hari abataratashye. Haba rero inama ko ati rero uyu muntu, kuko bo bari babizi ko barimo kuragira Sadate kuzageza ku munota wa nyuma. Niyo bucura. Ni uyu se? None yabaye inzobe Abantu benshi cyane se. amazina biyita ariko Bucura bwa Kamanzi. Uwitwa Dr. Dash. Ariko ribi bikurikirane neza, kuko hari abantu Dr. bajya Dash. bihisha inyuma Ntabwo muzi, ariko muzi kuri y'abantu. Twitter. Kuri Twitter nawe yarazwi cyane. Ribu nk'ibi Nawe ijye ngo bikurikirana. akurikira urukiko rw'ubujurire. Ijye bikurikirana, Cyane, inabikemure mu buryo buri public, abantu babimenye, kugira ngo, kuko hari nk'abantu bagira gutya bakishisha muri za social media, Ni bagasebya umwana. nk'abantu, bikaba byabakwangiza Abonye abantu isura. bamumereye nabi cyane kuri Twitter, asaba imbabazi. Yaramubeshye. Gusaba imbabazi ntibihagije. Ntabwo biba bihagije, Ubwo kuko hari abantu ashobora kuba benshi yamenye ko ikirego cyageze Yamaze bigenda bizi 100% ko cyagezeyo. Ariko ibyo mvuga mu bisobanure neza. Yavuze ko yashatse kumufata ku ngufu. Yavuze ko niba ari ukumutereta, niba ari ukumusaba happiness. Yamubwiraga, Sinzi uko byagize, sinzi aho bahuriye, niko we yavuze. None umukobwa bihindutse asaba imbabazi. None umukobwa amenye ko umuntu yatanze ikirego, nabonye yanditse ngo mumbabarire. Byabaye bucya amatora Sinzi aba. icyabiye. Narabibonye nanjye, abisiba ejo nibyo. Rwose uyu mutaramu kabisa ndamwemera. Ndabona yanditse ngo apati byabaye byose, ngo njye mbere na mbere sinari ngamije kuba namusebye, ariko kuba namenshoniza ikigakorera ni ikosa cyane. Pardon rwose, namenye ko nakoze amakosa. Hope I will be forgiven. Mugire umunsi mwiza. Regis, yihangane. Hari aho bisaba ugakora kuri feri. Yego. Uyu mushinga wamushimire na Jado Waje Castar kwibuka. Uvuga ngo uwawupesanse, ubundi uwawuzanye akawiga no muri Aho ni muvuduko. indi ngoroji. Ni indi ngoroji. Ko numvishe ngo Uvuga ngo Kazungu, kugira ngo ubyumve Castar neza. ashinzwe imishinga kandi tuzi Mushimire. Karenzi, icyo kintu wari Ni ukuvuga ngo ukura abantu Hari mu indi rujijo. ngoroji nayo harimo. Umushinga uvuye Ukura abantu mu rujijo. Yewe, babinsobanuriye. Kura abantu mu rujijo. Uko babinsobanuriye, bivugwa ko B&B na agence yabo bagaragaje ko bafasha. Agence ishinzwe iki? Ishinzwe ibyo by'imishinga ya siporo no Ibaho se barayikora? Nuko yes, Kazungu. no kugurisha Uvuga abakinnyi. ngo Nibwo ko bigeze no bagira kuzana icya abakinnyi hano na Bayingana bagategura irushanwa. Bize Aba baje masters muri Espagne. Utankoresha amakosa, utankoresha amakosa Kazungu. Narumiwe. Kazungu. Njyewe uyu mushinga Ngo uyu nuzi ko mushinga nzagira igihe cyo ngo nuzi ko kuwuvugaho. bazanye abakinnyi bahise abo bakinnyi bo gutora bo. Ukina i Ni Nyamirambo. abakinnyi bizanye. Ngo ugerageza hari n'umwe uri muri shampiyona yacu. Oya. Ko niba ari niba ari Harimo witwaye Ben. Mu byo bize muri Esipanye Iyo umbwiye harimo no gucunga imishinga ya siporo. Karenzi Alex. Chad, reka. Kamusuhuza. Ibintu by'imishinga Karenzi agenda bisobanuye Alex, hano uburyo ushimira ari abakinnyi ahangaha. Uyu munsi Ni ambwiye ati ibintu "Njye mfite umushinga bigoye w'abakinnyi," cyane cyane ndabyumva. nka business nk'iyi ya Rayon. Karenzi Alex ambwiye ati Wakara. "Umushinga wanjye, kampani yanjye uko yitwa," ntiwabyumva vuba. Wabyumva ko yari Niba abagurishije. umbwiye ngo uzanye abakinnyi batazwi bajya gukoresha irushanwa i Nyamirambo gusa, ibyo bintu ni umushinga ugurisha abakinnyi, ibyo bintu babyita ngo iki? We bo Wowe ntiwabaza wakorera i Bugande ukaba Mu bintu bafitiye ibyangombwa bakuye muri Esipanye harimo n'ibyo byo gucunga imishinga ya siporo. Mufitiye ni ukuki tuwusengera nawo. Karenzi, dusobanure neza abantu babyumve, badufate Tugiye amatwi. kuzana amapfuye. Twebwe tumaze igihe bahura ni kwirebera harya. Nabonye umuntu munini, ndabaza turiya muntu ashinzwe imishinga. Oya, yaje na hano erega, bivunika. Yaje hano arabisobanura. Arabisobanura. Cyane. None si uyu munsi, umunsi w'amatora, natunguwe no kubongera n'abantu benshi baratunguwe mbona Kasitari ngo ashinzwe imishinga muri Rayon. Si murwanya rwose, ni umunyamakuru mugenzi wanjye senior wakoze byinshi nawe muri aka kazi dukora, karamuvuniye cyane. Njyewe sinda Yasimbuye Mushimire guti? Yasimbuye Sinda gute? sinda Ujyewe nzabikoraho operation yihariye. Ariko Nzabikora ndabona kubivanga mugenzi wacu Bruno Taifa twunganiye. Taifa Bruno yabivuzeho. Atunganira amwe ngo rikari iby'uwo mukobwa byabaye kuwa gatanu nijoro. Cyane. Buri buke amatora akaba, uyu mukobwa yega niwe uri kubimbwira aka kanya. Uyu mukobwa yavuze ngo yamusabye akazi muri betting company ye, amubwira ko kugira ngo akamuhe abanza ko babanza kubonana. Aha nicyo navuga ngo Ni ukuvuga ngo bisobanuke kugira babyumve neza. Taifa, asante Ruswa sana. y'igitsina, Ni ruswa y'igitsina yatswe muri kampani ya betting ya Mushimire, kuko Mushimire asinjye nari ntabwo nari twese afite kampani ya betting Arayifite. ye bwite, ntabwo nari mbizi, ahubwo yabikozemo. Arayifite, arayifite. Okay, asante sana senior Bruno Taifa. Ubwo rero ntitubitindeho, barete komite basa nk'abayemeranijweho bakigenda, ariko ku ruhande rwa Muvunyi bo bari bafite bakisa nk'aho bavuga bati uyu muntu Komite yishoje se zose? Nayisoje. Zose nazisoje. Ko numvaga ari Hose byari bivangavanze. Nyamara uyu muntu Iburyo, ibumoso, tugize iburyo, amahirwe ibumoso. bakora jonglage, bavuga ati tugize amahirwe wabikora gutya na gutya bikazarangira tumushyize ku ruhande, kuko twamubabariye. Kuri Muvunyi we ntigeze amubabarira rwose. Nibyo Karenzi yavugaga ati yababarira rimwe niba ari mutego, ngo rimwe, ubwa kabiri hoye. Ngo kugwa mu mutego rimwe, kugwa kabiri byaba ari ikosa. Biraraye bo None se babipanze kuki neza. utekereza ko uwo mutego Bugeze mu uzaba gitondo uruhande rwo Utekereza ko uwo mutego uzagaruka? Uzi impamvu se, mu Kazu? gitondo abo kwa Sadati barabimenya ibyabaye. Ayo mazina bahinduye ryari kuyayungurura? Bayayunguruye. Iyo niyo bari bo bahurijeho bose, ariko bamuvunye ku ruhande rwabo. Ryabaye ryari rero? Mu gitondo mu matora. Kuri computer? Beditinze nyuma. Ayo matora ni hafi aho, kuko bari banabimenye. Ni nayo mpamvu ubona nka Muhire Jean Paul kuri liste bamubwiye ngo urumva ko byari basaga babwiye kumuporopoza bamubwiye, ariko nyuma mu matora akanga kuba vice perezida wa Tadeyo, akavuga ko afite akazi ko gukora muri banki kamugoye. Yarahungabanye. Bari bamaze kubona ko Yarahungabanye. bamaze kubibona bahise bavuga bati Umugabo rero yarahungabanye, ntabwo wamubeshya ngo asubira kuyobora. Inde wahungabanye? Yipimyeho bitagize Ifite Inde Oya. ihungabana. Inde Uriya wahungabanye? mugabo yafashe crédit Ariko se- muri banki Nimuretse ayobora gato. Nibyo. Inde wahungabanye rije? y'umuryango. Karenzi? Yes, igihe Ninde cyose wahungabanye? ari visi perezida. Ninde wahungabanye? Muhire Jean Paul, ntabwo uzi Uramuzi kasi se? Ndamuzi, ariko ntabwo nari nzi ko yahungabanye. Ikibazo, yes, byaramuhungabanyije n'umuryango we. Oya, umva uko Uriya wafata byagenze. loan ukayiha ikipe ikayitwara, yarangiza ntikwishyure, ntuhungabane? Akaba arawushyura. Ye, ukishyura Kuri crédit rero uko njye nabonye y'ikipe. nyuma Hanyuma bakakubwira ngo garuka ngo ube visi perezida. Nta mwanya yose. Byari ibintu byo gushaka, byari ibintu byo gushaka abantu Nyuma rero- kugira ngo abantu Buzuze. bavange buzuze, ibyo ntibigikora. Nyuma baza kubona ko ako byagenze nabo Ntabwo babikora. nabo bumvikana Ariko ko nibyo, bavuga ati icyo ikipe n'ubundi Buriya Heresi ni umuzigo, nuko mutari kureka ngo nkirangize, bati ikipe n'ubundi ni umuzigo, reka natwe tujye pembeni, ntagire umuntu wacu natwe ujyamo umwe, ikipe tuza tuyifasha igihe dukeneye. Nibashyiraho urutonde, Uwo bari niba ari bupropoze wese, 50 mille, aranga. yego, niba ari 50 mille turazitanga, niba bari bateguye angahe tuyatange, ko n'ubundi ari umuzigo. Ariko nta wacu uzajyamo. Ikindi gihe niba ikipe koko tuyifana bizagezaho, Ariko niba ari ibyikora natwe tugaruke mu buyobozi cyangwa se mu gushyigikira, cyangwa se tuzajye mu by'ishoramari niriza, n'ubundi nicyo kizima urebye naho. Ariko nuvuga Muhire ntiyari bwemere, nuvuga Furaha ntari bwemere. Erega ikipe None se Furaha wigeze umubonamo? ikipe Nawe arananiwe, nawe ikipe ifite umwenda wa yaramukomerekeje. miliyoni 400, haraza haripimaho abantu bafite icyo bari Karenzi. bushyire. Bawushyigura. Regis, Bashyigura. narangiye. Ntabwo ari buri wese. Reka mbabwire rikari. Yego. Buriya nanze kuvuga ibintu bike, nako byinshi muri ibi bintu bya Rayon Sport. Urabikwepa gusa. Kubera iki? Urabikwepa. Namaze imyaka 4, sibyo, ndi muri ibi bintu mbikurikirana. Yesu, uzi ko bakwitaga umuvugizi w'ishyamba? Mbitukirwamo, mbigira nte, byari byinshi cyane. Baravuga ati Karenzi Sibyo? Yes. niwe uvugira Ati ni umuvugizi, Ati niwe sinzi ngo uvugira ishyamba. amafaranga bampa n'ibiki. Iyo batemeranya rero, umuntu ahita yitwa ishyamba. Ubwo niwe wari umuvugizi w'ishyamba. Gatoya gusa. Rikari nabibayemo bihagije, sibyo? Yego. Bivuze iki rero? Nabonaga Ariko nabonaga icyiza cyabyo, ibyo Karenzi yabayemo byose byarangiye atsinze. Yaratsinze. Niwe umutinyira, ntabwo asanzwe. Ni ukuvuga iki? Yaba mu Isirayeli ntatsindwa. Njyewe Karenzi ni na umunyayisiraheli. Njyewe Rikari, ibi bintu narabikurikiranye isegonda ku isegonda kugeza muri salle y'amatora. Wicayemo. Nari mbifite umunota ku munota, sibyo? Harya Ariko abantu wanditse nyuma baranamba y'amatora cyangwa barana nyuma. Abavuze ngo bisi itashye kwa Nyuma y'amatora nanze kwandika ikintu na kimwe kuri Twitter. Abantu barananyandikiye, kutatubwira amakuru, kutatubwira ninde uri buyobore, ninde uri bube perezida, biragenda bite? Naracecetse, abantu bajya kuri Twitter yanjye babirebe. Nuko se byari binaniye kubimenya? Nuko se nari mbuze amakuru? Kuki wifashe rero? Kuki wifashe? Impamvu nifashe ni nari maze imyaka muri izo ntambara. Kuki atarekoraga imirimo? Niyo ko nabyumvise Urumva kare. Kazuba? Bavuga ko wifashe mu rwego rwo kugira ngo utarabura, bikaba byatuma Impande ni abasadatori hakiri ebyiri. kare Impande ni ebyiri. Oya. urukote rwabo Reka mbivuge. Iyo analyse ya Regis, kuko nanjye nagiye kuri X yawe inshuro nk'icumi. Reka mbivuge, ndahari. Se kudatangaza? Uruhande rwe rukaba ruzi. Kandi uruhande rwawe tukaba turuzi. Reka mbivuge, ndahari. Erega ari déclaré. Reka mbivuge, ndahari. Uruhande rwe rurazwi. Sibyo? Rurazwi. Ahubwo byari kuba byiza Reka mbivuge. iyo Regis aba uruhande rumwe, nawe akaba urwe. Reka mbivuge, ndahari. Amakuru twayabonye kwa Jarike Ifura yacu bwa mbere. Nta kibazo nari Aho mfite. yasohokeye rwose. Nta kibazo nari mfite, nari mbizi neza uko biri bugende. Hari intambara utajya Sibyo? ujyamo. Ni ukuvuga iki? Nta kintu natinye. Kurabura. Nangaga Kumva gusenya ibyo maze imyaka 4 ndwanira. Iyo utangaza Nangaga gusenya neza ibyo maze imyaka 4. Aba basaza bagaruka. Narwaniraga ko mbona buri murebe wese. Oya, si uyu wese, abasaza Wese. bagaruka mu Nta itimu yabo. kibazo nushaka kuvuga abasaza, buri wese ufana Rayon. None se Sadati we ntiyari ahari? Ntiyagarutse? Ndetse n'ibyo warwaniraga. Bamubujije kuza muri Ibyo warwaniraga. urumva, naharanira ko Sadati agaruka, nahagarariye ko aba Rayon bose hatagira abahezwa, buri wese akaza. Hanyuma icyo bita nabyumvise kera, nabyumvanaga yes, nabyumvanaga uwitwa mu wa mugabo wajyaga yamamaza kuri Imvaho, yitwaga nde? Utakiri ku isi. Ngira ngo yari saziye Mukesha Abatwara. Mukesha Abatwara. Dismas. Mukesha Abatwara yajyaga avuga ngo hitamo igomba kumara ipfa, ngo hitamo imara ipfa. Niho nakuye Ariko mugabo araswamamaza. iyo terme, urumva? Ati noneho ndayiherehe. Njyewe nifuzaga ko hitamo imara ipfa. Imara ipfa. Ibyo bintu Regis arimo avuga byarabaye, kandi nabivuze hano mvuga iyo operasiyo avuga y'Abanyanduga n'Abanyantango, nca umugani kuvuga ngo Abanyanduga bari abanyabwenge bakunda Ahubwo sinumva ukuntu batabyumviye muri iyo hanyuma operasiyo muri Israel. Abanyabuganza nabo bakamenya guhima. Ngo ntazi impamvu ngo batayumviye muri iyo operasiyo. Urumva? Kandi yari Nari mbizi neza ibirimo biba. Nari mbizi neza ko Amakarita ari gukina. Uburyo amakarita abantu barimo bacanganya, ariko nari mbizi na seti na bwana aho biri bujye. Ni ukuvuga ngo icyo nabikoreraga ni iki? Njye nifuzaga amatora ari bube, sibyo? Izo nduru zarazamutse zigera. Erega ibi uri operasiyo navuze hano mvuga kuri minisitiri ko yahuje aba Rayon, sibyo, na Ferwafa n'abandi bantu. Navuze bike, navuze bike, sinashaka Minisitiri wa siporo. Sinashaka kuvuga byose. Izindi Inzego nzego. zabahuje Nta ntibigeze rwego rw'igihugu hano rutari ruhari rukomeye. Zitubwire rero. Rukomeye. Byari byoroshye. Ntabwo ari ibintu by'abantu ngo bya Muvunyi, ngo sinzi bya Rwagacondo. Ni ibintu binini cyane. Nabwo no muri ariya matora RGB yari ihari. Yonyine. Izo nzego zose zari zihari mu Bicaye. buryo bumwe cyangwa ubundi, zarabikurikiranaga umunota ku munota. Icyo bifuzaga ni iki? Kandi nicyo cyabaye. Niyo mpamvu uyu munsi Dore ko ihabwa ba nyirayo. Yes, ni uko Rayon Sport ihabwa buri wese witwa umu Rayon, sibyo? Hanyuma ku mugaragaro, Abayizi. ku mugaragaro, Yaba ba nyirayo niba abantu bayizi. Ku mugaragaro hitamo ikamara ipfa. Batari mu ba Sadati. Umu Rayon agahitamo uwo ashaka. Nta muntu wiyamamaje muri salle y'amatora ya Rayon, sibyo, ngo yangirwe. Karenzi, ntabwo ariko byagenze. Reka tumwunganiraho. Wiyamamaje. Nta muntu wiyamamaje kugira yize ngo Ariko nawe mfite ikibazo. Ariko uburyo babikozemo, ko beditinze uruhande rumwe rudahari, rudahari, banemeranyije kuri komite. Gute bo Umutego rero araje kugusobanurira. Uwo mutego Kazungu. Ijambo. Kazungu. Yari afite umutego, yari bugwishe mu ruhande rwa Humvikane. Sadate, Umutego. akagwa muri surface. Utanga ijambo ni nde? Kweditinga, nta editing yabayeho. Yabayeho. Cyabaye ni iki? Aya mazina Aya mazina asigaye se muri komite? None se Kazu, Sadati yari afite ibyo yifuza na Muvunyi yari afite ibyo yifuza. Bafite n'ibyo Ibyo ni clear. babeshyanyaho ko bemeranwaho. Buri wese yari afite ibyo yifuza. Aho wenda uko gukorwa Niba Muvunyi yareditinze ibye, kuki se Sadati wateditinze agakuraho Muvunyi? Oya, baramushutse bwa bwenge. Okay, niba ari ubwenge, Aho rero ubwo bwenge bukaba bwaranagiye mu barayo bose uko ari. Oya, abareba bose bakuremo, abareba bose bakuremo, oya. Nta cyemezo, umva nkubwire. Wari uri muri nakubwiye ngo narayikurikiranaga. Nanjye narayikurikiye. Baravuga ngo- Nanjye narayikurikiye. Bamamaje Muvunyi bwa Kamera mbere. zanjye zari. Sibyo, Karenzi? Umva nkubwire, Rikari, ibyakozwe byose, nta cyakozwe kidatorewe n'abareyo. Ariko uburyo Niba ari ukuvuga ngo Uburyo bwa système yatowemo. Uretse niba muvuga mutanze Nanjye kamaze kubona ni mari baravuga tugiye kwamamaza abantu. Rikari arazamuye Aramamaza. ukuboko. Uyoboye amatora ni Muvunyi, ni urugero. Naho ijambo Karenzi akaryima Rikari. Hari Oya. uwaryimye se? Uko Oya. byagenze, Kazungu, uko byagenze. Reka, Karenzi, ubwo umuvuno wari urimo, reka tubisobanure uko byagenze. Akandagira mu nzoga. Uko byagenze. Ipfundo ryiza cyane. Naho Karenzi ageze. Ibyo byose naho nyine ageze. Ageze aho. Kuko urumva board, urwego naruya ngo rw'ikirenga Nirwo babanje gutora. Rwabanje, kandi Reka. Ari rwo ruri Ari rwo ruri buhagararire ikipe yose. Ruba rutora nyuma ahubwo. Noneho Umuvunyi yamuhaye ijambo, yavugaga ko agomba gukora i team. Ngo niba mumpaye ubushobozi, we yahise ababwira ngo niba mumpaye ubushobozi, kuko Sadate ntashaka kuyobora board, arababwira ngo nimunyemerere mbabwire nabo nifuza gukorana nabo. Ahita avuga n'amazina direct ako kanya. Ahita anavuga ngo mbere y'uko arangiza, bwa bwenge Regis yavuze bwa Paul Muvunyi, ahita avuga ngo abantu bose bayoboye Rayon Sport Abo bantu baraza babe abajyanama Ntabwo banjye. bashaka kumva icyo ndimo mbasobanurira, Rika. Aho niho turi, Karenzi. Reka ntigusobanurire. Ihoraho. Reka Rero ntigusobanurire. tuzaba dufite- Gisobanure. Abareyo Gisobanure. nk'umuryango, sibyo, bashakaga Muvunyi at any cost. Iyo ni réalité. Nk'umuryango gute? Nk'abareyo bari muri assemblée générale bashakaga Kuri board. Muvunyi. Hari abareba barimo bari biteguye gutora Sadate iyo yiyamamaza. Iyo yiyamamaza, Sadate abatsinda. Karenzi, hari abareba bari mu nama bari biteguye gutora Sadate iyo yiyamamaza. Sawa. Nakubwiriza utore Sadate zose. Nanjye nazikubwira. Rero nta byabaye. None se abo abadusomeye, Regisi, Bamutoye. ba Furaha, Oya. abo ba Furaha, abo ba Keri. Reka duhane umwanya mbabwire icyabaye. Abazungu batakuyobya, niba ukunda kuvuga ngo utanyobye. Icyabaye ni iki? Habaye ubushake bw'abanyamuryango ba Rayon. Uti kubera iki? Baravuze bati: "Muvunyi, uraba perezida wa board." Muvunyi ati: "Ntago ndi tayari." Sinyishaka. Sibyo, baringinga FC ati: sinyishaka. "Sindi tayari." Oya, board. Kuko nta n'undi muntu washaka kwiyamamaza. Nta wundi ushaka kwiyamamaza. Oya. Mutubwire. Cyane. Mutubwire Nta umwe. muntu n'umwe. Nta kibazo. Ntawe uhari. None se kuki Sadate atayishaka? Kandi Sadate bari bamubwiye ko ari bubone undi None se mwanya Sadate utayoboye board. yashaka kwiyamamaza? Sadate reka bari Y'ubucuruzi. Y'ubucuruzi, niho yari azi ko ari bujye. Okay. Yego. Sadate, icyabaye, Muvunyi ageze aha ati: "Okay, ndabyemera kwiyamamaza kuyobora board kuri condition imwe, sibyo? Muranyemerera ko ntoranya abo dufatanya." Exact. Ibyo Ibyo rero ni filime yari yarayikinwe. Aho ni filime rero yari yarayikinwe. Ariko yari Twavugaga rero. yarayikinwe, wowe urimo urivugira ko hari abaperezida b'amafani uretse Kazu. Uzwi cyane gukina filime, mwatanga urugero. Kazu. Byaragaragaraga, Uzi umuntu icyo wese atansobanurira? Ninde? Ni nka komando. Icyo N'umurebe atansobanurira. w'uruhinja azi ko Muvunyi ari we wagombaga kuba umuyobozi wa Wa board. Okay. Ahubwo uburyo babikozemo. Okay, buretse Rikari, icyo nacyo yasabye. Ameze nka Sylvester Stallone. Banza unyumve, Kazu. Wowe uravuga ngo Sadati yari afite abaperezida b'ama fan club bagombaga gutora ibya Sadati. Ibyo baza kwiba iby'amatora. Sawa. Ariko nta Niyo kintu cyabaye kidatowe. Niyo mpamvu, Ni ukuvuga ngo n'ibyo uvuga. Karenzi, nareke tumuce mu ijambo. Twemerere, Nawe yego. wavuze uti iyo mbishyira nko kuri Twitter bikamenyekana, Byari amatora yo kugenda ukundi. Yari kwita ahinduka direct. Cyane. Niyo mpamvu nawe wanze kubitangaza. Byari gusopanya. Bumvikane. Bajya mu matora ari open. Kandi ubundi Oya. niyo mpamvu ya Karenzi. Oya. Yewe ko Cyane. Ubundi bamuzo ndani ndani, ariko ndani ndani yanze kutangaza, yari yarekuye amatora. Rero yarekura ati yewe amakuru mfite y'ingenzi. Namaze icyumweru. Muvunyi azayobora bose. Yego, namaze icyumweru musaba Kazungu. Perezida wa FC. Senior. Umuriro wari kwaka. Namaze icyumweru mubwira: "Karenzi, gira icyo uvuga ku matora," ngo niba ari amakuru ufite ngo ubindusha ngo yavugeho. Ariko Yamaze icyumweru yanze kuvuga ku matora Yewe, kugeza ku munsi mwe wa mwizane nyuma. ibyo. Kare, mu Mwizane kwemera ibyo. kwawe, Mwe mwizane mu ibyo. bushishozi bwawe, Mwemere ko uremera ko yo biza niba ibyo kumenyekana. byari bihari, Iyo utangaza hari impande Twitter, ebyiri. ibintu byari guhinduka. Okay, twemere ko hari impande ebyiri, habaye amatora Iyo arimo bimenyekana impande mbere. ebyiri. Buri ruhande ubwo rwakoze ibyarwo, rurarobinga ibyarwo, urimo urivugira ngo Si uko bamwe bayobye se? Si uko bamwe babayobeje? None se nta bwenge bafite? Bakizera Ngaho ikidahari. nyumvira. Kazungu, Ah, ah. Muvunyi yaravuze ngo we na Tadeyo bose niko byagenze, baravugaga ngo niba ngo munyemera. Wowe wari umutego. Niwo wari umutego, akahita anoma. Bishyiraho Ari abantu. ibintu bateguye nyine. Ni ibintu byateguwe. Okay. Uruhande rwa Sadati Ariko ntirwagere mu kigare. Ariko urwo ruhande narwo Ni filime yakinwe, yashutinzwe ku munsi wo kuwa gatandatu ku Ariko abantu matora. bemere ko Ni niba filime yateguwe, irerekanwa, sibyo Regis? Bemere ko bakubitiwe. Umva, Wari umunsi wo kureba niba filime. ari nako byari bimeze, abantu bemere ko bakubitiwe ahareba inzega. Yego. Tubishyigikire. Tubihakana. Aha. Ibyo ntabwo Yes, tubihakana. turabishyigikira nyine. None se si guhitamo? None se wowe urambwira, reka nkubwire, Muvunyi amaze kuvuga ngo niba mushaka ko mba perezida wa board, Ndahitamo. muranyemerera nihitiremo abantu. Ibyo byaratorewe, ntabwo byemejwe na Kandi Muvunyi. abatoranyije haburamo n'umwe wa Sadati. Yes, abantu baratora. Abantu bikanzemo. Urumva? Urumva, Kazu? Aba ntabwo bikanzemo. Barikanze nyine, abantu bakubiswe n'inkuba, abitwa ba Keri bari bafite imyanya aho, Niba bavuze ngo abitwa ba Furaha imyanya bari babateganyirije. Gacondo ngo ariko ngewe ngo ndashaka Ngarambe KBS, ariko ngewe Ariko bari bafite uburenganzira bwo kumanika bati ibyo Abo turabyanze. ku ruhande rwa Oya, Sadati. iyo byageze mu matora, umuntu None se. mwamushakaga, Oya, Muvunyi. Muvunyi yakubwira ngo Kazu. nishyire abantu tuzakora mu Tadeyo, Tadeyo. Ah, kubyanga reka hari no kwica amatora nanone Muvunyi. birashoboka ko nta kibazo cyo Umva, Muvunyi, icyabaye, Kazu, no kuri Tadeyo kuba perezida wa FC, yaravuze Nawe ati yaringinze. nanjye niba muntora, mushaka ko mba perezida. Ako kanya. Ya filime se? Niya filime iri kwerekanwa, iri kwerekanwa muri salle. Ibyo yamaraga kubivuga, sibyo? Yahitaga avuga nawe Ntabwo gukora. Uyoboye amatora yahitaga abwira abanyamuryango bose ko bari muri salle: Murabyemera? "Murabitorera tumwemerere?" Bakabitorera 100%, bati twebwe tumuhaye None se wahakana iki? Muvuga bari Hoya, ntabwo bagomba gukorogana mu matora. Amajwi yarabyiganye. Batari Amajwi yajyaga kungana. Karenzi, birenga aho hantu. Karenzi, birenga aho hantu. Aba basaga Biteguye, ngo baze guteza. Oya, Kazungu avuga ngo aho ahageze ni heza. Muvunyi atondaguye amazina Yego. muri board, abuzemo wa Sadati. Ariko batetse Bagiye kuri FC. Baravuze ati wenda muri FC bagiye kubazana, kuko nta wari uzi ikiri mu mutima Kuki babitoreye? wa Tade. None se Ntabwo batoye abantu, Karenzi, bemeye ibyifuzo bya Tade. Bemeye ko abareyo bari bananiwe. Oya, Karenzi, birengaho. Biteguye Ntabwo kubyirwanya. batoye. Bakeneye impinduka. Ntabwo batoye abantu Kazungu. tadavuze. Kazungu. Batoye ko Hari icyo Tade batakubwiye. yemera kuvuga ko Hano abantu bari bitazakorana nayo. biteguye ngo kurwana kugira ngo byumve neza. Yego. Ntabwo Kurwana byari nande? cyane. Bakubita, bari gukubitwamo hariya abantu, bari Bari gukubitwa, bagatera bari gukubitwa, bari gukubitwa. bari gukubitwa hariya. Byari Wari biteguye. gutera akavuyo hariya, wowe tubwiye ko hari inzego zitandukanye, hari RGB, hari izindi nzego tudashaka kumentioninga hano, zose zari zahagarariwe. Bakajagara. Sibyo? Niba bari bateguye se ko Oya, ubwo wowe waba urinde muri izo nzego uzirebaho, ukajya kuvuga ngo ibi ngo Ariko ndabyanze? bari twumvikane, abantu baratoye, ntibatoye. Batoye ibyifuzo by'abantu babiri mu nyungu za Paul Muvunyi na Bagatora Tade. n'ibyifuzo bye, ikibazo kiri Kirahari ko ibyo bemeranyije, bamwe bakurikije abandi. Ariko nacyo nibaza. Inzego za leta zibegera, sibyo bari bavuganye, Karenzi? Banyuzwe. Dore urwego Ntabwo rero, banyuzwe. urwego rwateje. Ni ubwenge bwinshi bwa Paul Muvunyi twavuze. Bavuye ko batanyuzwe. Rika. Banyuzwe hese? Ibyo turi kuvugana Abasadasi bigeze Ntabwo banyuzwe, n'ubundi ishyamba ryatangiye. Dore ingorojani. N'ubundi bamwe barajya mu ishyamba. Nta kibazo. N'ubundi bamwe barajya mu ishyamba, Karenzi. Sadati yifotoranya na bagenzi be, amatora arangiye. Tuvuge ibyabereye Rebero, Karenzi, tuvuge ibyabereye Rebero nyuma y'amatora. Bivuga. Kwa Bagiye Maître Fred. guserebura. Kazu, ejo tuzakomeza. Sadati yafashe imodoka arahagera, byagenze Oya, gute? mubure ibyo mbikubabwire. Ariko- Ejo tubijyemo. Oya. Zitoni yamusabiye imbabazi. Zitoni yamusabira izihe mbabazi? Reka, oya. Mundeke munige mujye kuvuga akanyuma n'igihe waruzanye ano mazina byose n'aya ma operation. Icyagoye kibi kirimo kitunguye Rayon na gato, first of all, nuko byahise bigaragara wese ko bwa bwiyunge butabaye. Kandi mu bintu bitari bigoye, ko nta myanya nyirizina arimo ihatanirwa ya nyayo, n'ubundi igice cy'abari bataramu cyasaga nkaho n'ubundi kiyoboye board ni intuzi. Icyapfuye ni uko ruriya rwego rw'ubucuruzi rutaragiyeho. Bari bafite na gahunda yo guhita bakubita miliyoni ngo magana angahe bose Kandi rero bari bateranye. baranaperezanse. Miliyoni 500 hariya ari uwo mutaramu Kazungu wa nguvu. Ntabwo batumye agira n'iryo jambo nawe ngo bamupropose muri, kuko yari buriya ntuzo wayibonye. Bakubiteho nibura bemere bavuge ngo miliyoni 500 tuzegurukiyeho aka kanya, bahite baza baronshinga umushinga n'abareyo batangire batange N'abantu 30,000 bizamuke. Umushinga Nicyo kintu bashatse. Umushinga basize ntiwavuyeho. By'umushinga. Umushinga ntawe uhuriye n'ibyakozwe. Sinvuga umushinga nyirize, oya, ko nawe Ntawe ugiye uhuriye. board. Umushinga urahari, Urahari. washyiriweho Ariko aba consultant. narababwiye, Washyiriweho iyi aba consultant. komite yagiyeho Abantu ninanirwa. baricaye, ni abaherwe, ni magana angahe bahagurutse, nta n'5,000. Ntabwo bari bagiye muri Quick fix. fundraising. Quick fix yayo Ihari. Ntabwo bari yari bagiye. ihari, yari ihari, Karenzi yari ihari. Bari bagiye muri fundraising. Yari gukorwa. Nk'izo miliyoni 100. Bagahita binigaragaza nka komite nshya, n'uburyo zije gukemura ikibazo. Ibaze gushyiraho rwa rwego, Impungenge ariko ntibakunze kurushyiraho. Ariko se ubu ibyo bintu bihuriye Tugane ku n'amatora? musozo. FC ni Amatora Ejo yarabaye. turakomeza ku ngingo za Rayon Sport. Ugomba gutsinda yaratsinze mu bwumvikane, mu mutima mwiza, ntawarekaramye, haba kuri sare, haba na nyuma.